kuza mu mutima wanje. Mukobwa mwiza w'umutima ni hirwe yatona make igindi ndakuzima maze igihe chaka kujya hamwe bikanga kubera ibanga numva nzakubita nutanga but need to kuri level ile high gasaro keza kaseseka kepi wa kakatanga n'ikibazo cyangiraga kiti why shouldn't I see wombi sukara kabicayi hogoza ryiza umuhozuza mpoza marira dube bivuye ku mutima ndakwikundira kuvuga izina ryawe bintera umutuzo ijwi ryawe naryo rikambera igisubizo kibibazo kukundinda kababaro wino wo utareba mufite amikoro usezeranyije ko niwe mero kankunda bita yari kukupenda siku zote za kalenda satira nungi mu muhuru yawe ma kutuza mu mutima wanje. Ariko niyo harahari njyango ntaraha niyo mpamvu ngushakaha unyubaha nkubaha urukundo tubaha turi bandateguha ntuzigere uhaba uzaneshwa nzahaba nunagira ikibazo uzajya umpamagara nzitaba mukobwa mwiza nk'imanye yahaye umutima turi mu rukundo rw'imana ntawe uzatuvuma kwino b'inshuti na superstar irwe yatola peya kine pedre pasota ndagukundwa kaza nkube hafi itazatatambuka ntituze kuruhimbi ndateretse amata na mwanya wo gutanda gushaka nkuwa kubuzenguze kibanira ubuzira umuze usasira utuze nibagize abakuvuze uvuga rumwe na tuwo mugwa cahabwa ikaze tira ntumve mu muhuro yawe ma utuza mu mutima wanje. Muzigera uba iruhande rwanjye nta na kimwe uzahabura the press inyuma bakuririmbira amameni.